Nshuti bakunzi ba Mr. Joy, ndamumeze mute? Amakuru atugezeho muri iki gitondo ndetse bikaba bimaze gufata indi ntera mu gihe kandi bikomeje kugenda bivugwa ko ubu muri aya makuru tugiye kubagezaho ni uko mu gitondo haje kuboneka impamvu itari nziza, ndetse kugezana n'aya masaha bimaze kugenda biba agaterera nzamba. Reka tunyarukire ku musozi wa Kicanga. Uyu musozi wa Kicanga ni umusozi usanzwe utuje, ariko kugeza kuri izi saha inyeshyamba nyinshi cyane zikaba zagiye gutera abaturage basanzwe bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda mu gace ka Kicanga. Mu makuru twabashije kwifashisha n'ikinyamakuru cya Rwanda Tribune, iki ngiki akaba ari ikinyamakuru gisanzwe kivugisha ukuri, nuko cyavuze ko ngo ubusanzwe igihugu cya Congo cyari gisanzwe gifite umutekano usesuye, ariko Perezida Tshisekedi amaze kukigeramo nibwo yatangiye gushaka kuzana ibyo kuronda ubwoko, ndetse biza kuba ikibazo gikomeye cyane. Ni mu gihe kandi ibingibi bikimara gutangarizwa, amahanga yose yahise yibaza kuri iki kibazo, ndetse ibitekerezo bitangira kuba byinshi. Nshuti bakunzi ba Mr. Joinda, nk'uko twavuze ko buri kimwe cyose tuzatukibagerezaho ku gihe, weho nta kindi usabwa usibye gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, tukabasha kugenda na gatanu kuri gatanu. Ntabwo tuzigira tubatengwa, weho nta kindi usabwa usibye gukora ibyo ngibyo. Reka tubashe kunyarukira mu gihugu cya Uganda. Ni mu gihe kandi igihugu cya Uganda gikomeje kugenda cyifashisha ibibazo, ndetse bimwe na bimwe bitari byiza cyane. Ni mu gihe kandi Perezida Tshisekedi ari kuvuga ko umuhungu wa Yoweri Museveni kwari buri gufasha igisirikare cya M23 kugira ngo kibashe kwivana mu bibazo, abandi bati ntabwo byigeze bibaho. Ni mu gihe mu minsi iri imbere mu gace kabonaga na koherezwagamo ibisasu bikomeye cyane, ariko Perezida Tshisekedi mu kutihangana aza kuvuga ko ari ingabo za M ndetse n'ingabo za Uganda zabikoze. Ni mu gihe kandi ibingibi bikomeje kugenda biba urujijo rukomeye cyane kugezana n'izi saha, aho amahanga akomeje kugenda ahura n'ibibazo. Ni mu gihe Emmanuel Macron ubwo yaherukaga mu gihugu cya Congo yabashije kuba yakwitembereza uduce twose tugize Congo, ariko yarari mu rugendo rutari rworoshye, ari nayo mpamvu muzi yuko bafitanye umubano ukomeye cyane. Ndetse kugezana n'izi saa Perezida Tshisekedi Chirombo aho akomeje kugenda agaragaza impamvu nziza cyane z'ukuntu ari mukuri kandi we atari mukuri. Ibi bintu byose turi kugenda tubagezaho, namwe murabizi, namwe murabyumva, ntabwo ari ubwa mbere tuba dusanzwe tubibagerezaho ku gihe, ahubwo nuko buri munsi tubibagezaho. Ni mu gihe kandi amahanga akomeje kugenda agaragaza ibibazo ndengakamere, ndetse aho Perezida Tshisekedi ari kuvuga ko bifite kuzafata indi ntera ikomeye cyane. Reka tubashe kuba twagira icyo tubaganirizaho. Nshuti bakunzi, ntabwo twabagezaho amakuru twirengagize ibibazo bikomeye cyane, ndetse biri kugenda bikorerwa abaturage mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi. Ni mu gihe uyu Christopher Rutundura akomeje kugenda afatanya ndetse na Jean Pierre Bemba, nubwo hari amakuru ari gusohoka avuga ko Perezida Tshisekedi ashobora kuba yamugambaniye. Ni mu gihe rero ibingibi bitarafatirwa icyemezo runaka. Reka tubashe kuba twabagezaho ayandi makuru hatari meza cyane yaturutse mu gace ka Mweso. Abo muri aka gace ka Mweso hari kubonekamo imirambo itari mikeya cyane iri guturuka mu basirikare ba FARDC. Ni mu gihe kandi abari kurokoka bari kubasha kuzamura intwaro ndetse n'ibimodoka bije kubatunda bafite ahantu babageneye. Ni mu gihe kandi ayandi makuru yabashije kutugeraho, hari abaturage bari kubasha gusahugwa ibyabo
ndetse bakaba baje gusahurwa ibintu bitari bikeya bihanwe n'agaciro gasaga hafi miliyoni eshatu. Ni mu gihe rero izo miliyoni eshatu byabashije guhabwa agaciro k'ibyo bintu, nuko ari ibintu biba bikomeye cyane, ndetse kugezana n'izi saha aho amahanga akomeje kugenda yibaza umuti w'iki kibazo. Ni mu gihe kandi perezida Tshisekedi akomeje kugenda asesagura ubutunzi bw'igihugu cya Congo kugira ngo abashe kubona intwaro zikomeye cyane abashe guhangana n'uyu mutwe. Ni mu gihe kandi usibye guhangana n'uyu mutwe, agiye guhangana n'igisirikare cya Uganda ndetse nka FDA cyangwa se na za Nyatura ndetse Wazikwendo, byose bigiye gukomeza bikorane, asigaye ubundi babashe kuba bahirika M23. Sorutani Makenga mu magambo yaje kugaragaza ndetse n'amarangamutima yaje kuvuga ko nyuma y'ibi bibazo byose biri kugenda biba ko ari perezida Tshisekedi uri kubigiramo uruhare. Ni mu gihe kandi M23 yaje kubigiramo uruhare rwo kugira ngo hazemo umutekano, ariko perezida Tshisekedi niyabiha agaciro runaka. Ni mu gihe kandi ibingibi byose biri kugenda bigaragaza ishusho mbi, ndetse kugezana n'izi saha aho bikomeje kugenda bibagaterera nzamba. Reka tunyarukire mu mujyi wa Goma. Uyu mujyi wa Goma wanimibi n'umupaka n'igihugu cya Congo ndetse n'igihugu cy'u Rwanda. Ni mu gihe rero bari kuvuga ko amabariyeri yo ku gihugu ndetse no mu mujyi wa Goma yatangiye gukazwa umurego, ndetse abantu bakaba batangiye kugenda baguma mu rugo ko nta muntu n'umwe wemerewe gusohoka atarabitangarizwa. Ni mu gihe rero hari umuturage warenze ku masezerano ndetse aza gutabwa muri yombi n'igisirikare cya Wazikwendo ndetse kikaba gisanzwe gikorana na FARDC. Ni mu gihe kandi ibingibi byose nubwo biri kugenda biba ko nta gisubizo cy'ukuri kiragaragaramo. Reka tubashe kuba twababwira uti nshuti bakunzi ba Mr. Joinder, mwebwe nta kindi musabwa usibye gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, utibagiye gukanda kuri ka kazogera kugira ngo tubashe kugendana gatanu kuri gatanu. Reka tubashe kugira ngo tubashe kuba twagira icyo tubabwira mu gihe ibikorwa cyangwa se igikoresho runaka M23 isanzwe ikoresha kugira ngo ibashe kuba yahashya igisirikare cya FARDC, ko ari ibintu bigoranye cyane, ndetse kugeza kuri izi saha ikaba ikibikubitira kasi zero, ndetse ikaba yarashatse igisubizo cyiza cyane kizewe. Reka amakuru yacu tubashe nk'aho tuyaganisha ku musozo, bitewe n'uko hari ibintu bitagenda neza ndetse aho bimaze kugenda bifata indi ntera. Ni mu gihe kandi amahanga ari kugenda avuga ko perezida Tshisekedi agiye gufatirwa imyanzuro. Murakoze cyane, yari Mr. Joy.